turi kuvugana rwose ni inkuru iri ku gihe yasohotse saa 2:19 umuyobozi mukuru wa sosiyete y'ubwishingizi Sonarwa generali muri insurance Kinyangi Lulu yatawe muri yombi akurikije nko gutwara cyangwa se kunyereza amafaranga arenga 117,000 z'amafaranga y'u Rwanda nangize ngo giye kongera ha amadolari ndereba jade kuna nde aha amakuru igihe ifite nuko Orense Kinyangi Lulu yatawe muri yombi tariki ya kabiri ukwakira 2024 aya mafaranga cyangwa se akekwaho kunyereza amafaranga angana na 117,000 z'amafaranga y'u Rwanda afitanye isano na hoteli Nobilis isanzwe ari iya Sonarwa uyu mugabo yatawe muri yombi hamwe na Aisha w'amahoro wari usanzwe ari umucunga mutungo w'iyi hoteli ya hoteli iracyakora ubundi itabwa muri yombi rya babiri ryemejwe n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsieri niwe wemeje aya makuru yayemereye igihe nibagenda izo miliyoni nyine bazibyozwe aya ni amakuru yo ku isaha dore ngo ko yari umuyobozi mukuru wahe muri sosiyete y'ubwishingizi Sonarwa General Insurance none se yayariye bande ubwo yariye nyine Sonarwa siyese agariye n'umuyobozi wayo umuyobozi wayo nimba bifitanye isano na hoteli ya Sonarwa n'ubundi Sonarwa ifite hoteli none yari ayibyumba by'abantu bazaga gucumbika aho ngaho cyangwa yari abazaga gufata ubwishingiza kandi umva afatanije no ari umucunga mutungo wayo w'iyo hoteli ariko iyo ni wa hoteli ni wa hoteli Aisha w'amahoro wari usanzwe ari umucunga mutungo w'iyo hoteli ubwo rero ahubwo urumva ni amahire twumvise yuko tubitandukanye Sonarwa ifite ubwishingizi ikagira na business ya hoteli n'ubundi nayo ni business sibyo umuyobozi rero wa General Insurance muri Sonarwa yifatanije n'umucunga wa hoteli yabo barya ku mafaranga y'ibyumba miliyoni 117 zonyine ayasare ariko twonyine oya ni twonyine ariko ntari bi icy'ingenzi nuko yayariye ubu rero nukuvuga ngo abashinzwe audit baje basanga harahiye kandi yarayo afite uburenganzira bwo busesuye bwo kuri ayo mafaranga ahubwo turashaka kumenya aya mafaranga yayagabanye n'uri ushinzwe gucunga umutungo cyangwa ushinzwe gucunga umutungo yamukingiye ikibaba arya amafaranga wasanga ari nayo wayamuhaga cyane ushinzwe umutungo nyoboye ukanyima cyane abagabo bararya ahubwo mubanze mumenye ushinzwe umutungo we ntiyariwe ayishashe ubu uyu ko mvuga kuribwa yari bamuhayeho ariko ndashaka kumenya amafaranga yari yandi amafaranga ari yandi ushobora ko amafaranga yaba yarari yandi umucunga mutungo ubu we ntiyariwe muri ubu buryo bukurikira gutanga amafaranga ntagire n'icumi yisigariza kandi akaba nawe yatawe muri yombi ushobora kuba baramuriye baramuriye da sha nyine baramuriye oya kumuryaho baramuriye bamuhaye yego ye nicyo ndi kuvuga wari utekereje iki ntacyo icyo utekereje oya da ndavuze ntubu ubu Aisha we ubu ntibamuriye baramuriye bakamuta muri yombi disi nawe yarariwe se nyine muri izo miliyoni ibyo ni ibikomere bibiri yabajyanye iki pingu no kuribwa naha nyine ni ukuvuga kuribwa na amafaranga ku mafaranga ntibamuhe none se ntabwo uzi ko hari igihe umuntu ajya agira amafaranga atari ko shaho urandiye ntabwo mubizi se ntabwo muzi iryo jambo se ataferi twakoranye warandiye ataferi twakoranye urandiye ubu noneho ayishuye ntiyarebye uyu muyobozi akamubwira ni rugeni inyange nyonya busa somera neza ntabeshya abanyarwanda yitwa Kinyange niko Kinya rero Kinyange urandiye none na Tsieri yohereza abahungu be
banshiremo ipingu irya ipingu rirandiye nawe warandiye oya muririye mu mibare mu mibare yakurahiye da njewe nigeze gukora deal n'umuntu hahirira na mwana yakosha ndiriye mu mibare eh yangiriye impuhe mbonanyoherereje ka mobile man kanyenyeri karason karason rero Aisha pore sana Aisha kuko ibyo ari byose babanze barebe iki cyaha none se mugirene none se sibyo none se sibyo umuntu wowe ufungana muriye eh ifaranga baririye bonyine ntibamuhaho ubwo urumva bataramuriye cyokora imana ishimwe ubwo bari amafaranga y'ihoteli batari amafaranga y'abakiriya babaje kwaka eh bakaba bataribye eh ngo bataribye bibye hoteli eh ubwo turashaka kumenya ninde watanze ikirego ninde watanze amakuru eh nabakoze audit ahije kuvuga batanze amakuru ato abakoze audit nibo batanze iki amakuru ewe kinya